Data arambwira ngo mukomeze gusenga kandi musengere Dawidi. Mana irambwira ngo kandi abera mukomeze kwezwa. Abumva mutarakira Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza, mwiyeze kuko data aje guca mu gihugu cy'u Burundi. Mana ibagirire neza, aje guca mu gihugu cy'u Burundi. Niyo mpamvu ijwi mwase basengaga Imana, Imana yarababwiraga ngo igiye gucyura umugeni kandi igiye kuhaca kandi ije gukora. Imana irambwira ngo umugeni azataha mu gihugu cy'u Burundi kandi yezwe. Imana iranambwira ngo abera bararinzwe. Imana irambwira ngo kandi mwiyeze, mwiyeze kubera ko Imana nihaca Gitera azagenda. Murareba ikintu mfite hano, habamo icyo twita amarinete. Mana nitugirire neza, hano mafite écouteurs. Mana nitugirire neza. Mana yambwiye ngo abantu bo mu iyi minsi, babandi b'abarokore, babandi bakijijwe, babandi bumvishe ijambo, babandi babwiwe bakumva, mu iyi minsi ntabwo bakiri kumva iby'ijwi ry'ijuru. Mana itugirire neza, nta nubwo bagishaka kubyumva kuko bamaze kumva ko ari abatunzi, bamaze kumva ntacyo bakennye. Niyo mpamvu bafashe écouteurs bazishyira mu matwi. Mana itugirire neza. Reka mbabwize ukuri, Mana yambwiye ngo bamaze gufa, Mana yambwiye ngo bantu bafashe ya maso y'umwuka bayambika izi lunettes muri kubona ni fumé. Iyo wambaye fumé nta muntu ukureba mu maso, yewe n'icyo warebaga gihindura isura yaka. Mana irambwira ngo maso yanyu mwayambitse fumé, mwahumwe n'imitungo, mwahumwe n'iby'isi. Mana irambwira ngo mwiyambure izo fumé, mwiyambure izo écouteurs, mwambare musabe imbaraga. Mana itugirire neza. Mana irambwira ngo musabe, musabe amaso. Muri kubona izindi lunettes hano, izi ni lunettes ziri mu muti. Bashumba bo mu iyi minsi bari gukubita intama bakazikomeretsa. Mpamvu ni iyihe? Ni inda nini. Ariko abera, Imana iravuze ngo igiye kubarinda igerageza rigiye kuza mu bihugu byose. Nababwiye ngo Imana igiye kunyura mu isi hose. Niyo mpamvu na Bibiri iratubwiye ngo mu isi hose hagiye kuba igeragezwa, ariko igiye kurinda abera. Abera ibahaye umutaka, byose muzabirebesha amaso. Data yambwiye ngo musaba ayandi maso arenze kuri ayo mufite. Turi mu bihe bikomeye, mukwiye gusaba ayandi maso, atari amaso areba iby'iby'isi, atari amaso areba ibi byo mu isi. Musaba amaso ahishurirwa, musaba amaso, musaba mukure écouteurs mu matwi, mwumva ijwi rya Data. Imana irambwira ngo mbwire uyu muntu witwa Dawidi. Uyu muntu nkunda kumwita Dawidi kuko uyu muntu azayobora iki gihugu. Dawidi yari umwami muri Bibiliya, murabizi. Uyu muntu uzayobora iki gihugu, Imana irambwira ngo Dawidi aho uri, ntago nzi igihugu urimo cyangwa aho uri. Icyo nzi cyo ntabwo uri mu gihugu cy'u Burundi. Imana irambwira ngo igihe cyawe cyo guhaguruka ugakora ni iki ngiki. Imana yambwiye ko hari abantu biyumvamo uyu Dawidi ari benshi. Niyo mpamvu uyu munsi Imana yabahaye itandukaniro rya ba Dawidi uko muri kwiyumva. Imana itugirire neza. Imana irambwira ngo ibimenyetso by'uyu Dawidi, Dawidi uyu nguyu yubaha Imana mu yandi magambo. Magambo ni umukristo. Dawidi uyu nguyu akunda abanyagihugu, nta vanguramoko agira. Aba baperezida kugira ngo mutaza kubitwaramo umwikomo, ariko Imana njyewe yarabanyeretse. Abaperezida, ujya urota, ubaka ubufasha, uhaguruka ukore. Iki ni cyo gihe cyo ko Imana igiye kuhaca, ariko ni nacyo gihe cyawe cyo guhaguruka. Imana irambwira ngo haguruka ukore, kubera ko igihe cyawe kirageze. Imana irambwira ngo uyu Dawidi kandi iri sezerano arimaranye imyaka iri hejuru y'10. Ntabwo ari ibyo wabwiwe mbere, nyuma y'imyaka 5 ishize. Iri sezerano urimaranye imyaka myinshi iri hejuru y'imyaka 10, ariko igihamya ni uko muri uyu mwaka bongeye kubikubwira. Mwese mugubwe neza, kandi neza y'Imana ntikabaveho iminsi yose, ibahoreho iminsi yose, kandi ndetse n'abanyu bose. Ngize umugisha udasanzwe, ndi kumwe n'umubyeyi w'Imana, umukobwa wa Yesu. Imana ishimwe cyane ko nicaranye nawe, kandi ndabona yambaye ubwiza bw'Imana. Mama w'amahanga, uraho? Ndashima Uwiteka. Urakomeye? Ni ukuri ndacyakomeye kandi nkomereye muri Kirisito. Ko utuje cyane, ko ukeye cyane? Ni ukubera Imana. Ni ukubera nde? Ariko ujya uririmba, ndashaka ko muzaturirimbira. Nzabaririmbira, nkunda kuririmba, ariko hari igihe nza muri mood yo gutanga message, ariko nkunda kuririmba. Yego. Yego. Mama, Imana ishimwe cyane ko igucira inzira ukaba wongeye kuboneka, kandi igucira inzira ikaguha n'iyo message. Ntabwo abantu bose baba bafite izo message cyangwa se ubwo butumwa, no kuba wemeye kumvira Imana ukaza kubutanga, nabwo Imana iguhera umugisha. Ndayumvira kandi narabiyemereye, nta nubwo nzareka kuyumvira, kubera ko n'Abanyarwanda baravuga ngo wanze kumvira se na nyina ngo yumvira ijeri. Ubwo se utumviye Data wa twese ho wakumvira iki? Rero numvira Imana kuko niwe papa undutira abandi bapapa, niwe undutira mbese, ni byose byanjye. Ntabwo nabona uko mvuga urukundo rw'Imana, birandenga. Dawidi we yaravuze ngo Imana niya. Imana ni ya Imana ishimwe cyane. Nshuti muvane muduteze amatwi muri kano kanya, ni mama w'amahanga, ni Esther, muramuzi, no ari mu bagize umuryango w'Umusaraba TV. Twishimiye kubana nawe, ariwe tugiye kuganira muri kano kanya. Bana natwe muri icyo kiganiro, utangire natwe kugeza tugishoje, kandi Imana iraguha umugisha. Mama w'amahanga, senga Imana uhana uko wategetswe, ni karibu. Murakoze cyane. Reka dusenga Imana. Data wa twese, umubyeyi wacu dukunda, byiringiro byacu bizima, Mwami Imana, wowe wemeye ukatuzigama kugeza uyu munota, twe turacyahumeka umwuka w'abazima. Ni benshi batagize aya mahirwe, ndetse bageze ahacecekerwa, ariko ndagushimiye ko wongera kwemera ko tugera hano ku isi mikoro. Nyemerera Uwiteka ngushimire ko warinze abapapa, warinze abamama, ayiwe, warinze abasore, warinze abakobwa. Data, turagushimye. Warinze, Mwami Imana, abakunzi b'Umusaraba TV. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Nyemerera Data, twongeye kugaruka, tuje kuvuga ibyawe, ntabwo ari twe. Nyemerera Data, njye uhari hano mbure, wowe ugaragare. Reka nkubere mikoro, urangurure. Mwuka wawe wera naganze kandi ategeke mu izina rya Yesu Kirisito. Cyo duhesha n'imigambi n'ubucakura bwose bw'umubisha mu izina rya Yesu. Kaze na karibu papa. Nyemerera kandi hereza umugisha buri muntu wese ugiye kuzakurikirana iki kiganiro kandi akagisangiza bene se, akadufasha gukora uyu murimo. Ndatuzamuhereza umugisha, kandi Mwami, ijambo ryawe rikura abantu bawe kandi rigira aho ribashitse. Urakoze papa kubanye natwe uyu mwanya, mu izina rya Yesu, amena. Turabashuje cyane, bakunzi b'Umusaraba TV, bakunzi ba Kristo kandi bakundwa n'Umwami wacu Yesu Kristo. Nk'uko babibabwiye, ni Generali Esther, mama w'amahanga. Nongeye kugaruka kandi ngarukanye ubutumwa bwa Data, n'ubutumwa bw'ijuru, n'ubutumwa bureba umuntu wese aho ari mu bihugu bitandukanye, ugirirwa ubuntu akabwumva muri uru rurimi, ndetse n'ubasha kuzarwumva ahinduye urundi rurimi, kuko ikoranabuhanga ryaraje. Mwese ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Munyemerere nambutse message. Mfite message zitandukanye z'abantu batandukanye zo mu bihugu bitandukanye, ariko Data mwese arabakunda. Mfite message ku gihugu cy'u Burundi. Barundi bajya bambaza ngo kuki mbakunda cyane. Ni ukuri, Abarundi muri abavandimwe, tutitaye no ku by'amateka, twese turi abavandimwe muri Kirisito. Kandi iyo uri umuvandimwe w'umuntu uranamukunda. Yesu we yadukunze urukundo ruhebuje twe tutabasha gukunda ahari ngo dukundane nk'urwo yadukunze, ariko yaratubwiye ngo ntitugire irindi deni uretse iry'urukundo. Data aduhana umugisha. Mwemerere mbwire Abarundi mwese aho muri, Data arambwira ngo mukomeze gusenga kandi musengere Dawidi. Mana irambwira ngo kandi abera mukomeze kwezwa. Abumva mutarakira Yesu Kirisito nk'Umwami n'Umukiza, mwiyeze, kuko Data aje guca mu gihugu cy'u Burundi. Mana ibagirire neza. Aje guca mu gihugu cy'u Burundi. Niyo mpamvu ijwi ry'Imana rikubwira ngo iyeze aho uri hose, wiyeze. Nimvuga ngo aje kuhaca, ntago iyo Data ahageze ibyo ari byo byose amanuka hari ikimuzanye, aza hari ikimuzanye. Imana irambwira ngo aje kuhaca, mwiyeze. Ikindi, Imana irambwira ngo mbwire uyu muntu witwa Dawidi. Uyu muntu nkunda kumwita Dawidi kuko uyu muntu azayobora iki gihugu. Dawidi yari umwami muri Bibiliya, murabizi. Uyu muntu uzayobora iki gihugu, Imana irambwira ngo Dawidi aho uri, ntago nzi igihugu urimo cyangwa aho uri. Icyo nzi cyo, ntabwo uri mu gihugu cy'u Burundi. Imana irambwira ngo igihe cyawe cyo guhaguruka ugakora ni iki ngiki. Imana yambwiye ko hari abantu biyumvamo uyu Dawidi ari benshi. Niyo mpamvu uyu munsi Imana yabahaye itandukaniro rya ba Dawidi uko muri kwiyumva. Imana itugirire neza. Imana irambwira ngo ibimenyetso by'uyu Dawidi: Dawidi uyu nguyu yubaha Imana, mu yandi magambo ni umukristo. Dawidi uyu nguyu akunda abanyagihugu, nta vanguramoko agira. Uyu Dawidi afite amashuri, yarize arenga segonderi, arenga A0. Uyu Dawidi afite amashuri ahagije. Uyu Dawidi afite abantu bamushyigikiye ndetse benshi, n'abantu ari abo mu buryo bw'igisirikare. Igisirikare cyaragifite, yaranamaze kugitoza, ariko Imana yanyeretse ko abantu bafite igisirikare barenze umwe. Niyo mpamvu Imana ije gutandukanya aba ba Dawidi. Uyu Dawidi afite igisirikare, ndetse nawe Imana yaramutoje ku buryo nawe ubwe igisirikare arakizi. Mu yandi magambo, Imana irambwira ngo uyu Dawidi afite inzozi Imana ijya imwereka akibaza ngo ni ibiki. Dawidi arota abaperezida bamwe ajya kubaka ubufasha bwo kuzajya kurwanirira igihugu cye akagifata. Imana irambwira ngo abo baperezida wabonye urota mu nzozi bazaguha ubufasha. Tera intambwe ubasabe ubufasha, bagiye kuguha ubufasha. Ntabwo mvuze aba baperezida kugira ngo mutaza kubitwaramo umwikomo, ariko Imana njyewe yarabanyeretse, abaperezida ujya urota. Ubaka ubufasha, uhaguruka ukore. Iki ni cyo gihe cyo ko Imana igiye kuhaca, ariko ni nacyo gihe cyawe cyo guhaguruka. Imana irambwira ngo haguruka ukore, kubera ko igihe cyawe kirageze. Imana irambwira ngo uyu Dawidi kandi iri sezerano arimaranye imyaka iri hejuru ya 10. Ntabwo ari ibyo wabwiwe mbere, nyuma y'imyaka 5 ishize. Iri sezerano urimaranye imyaka myinshi iri hejuru y'imyaka 10, ariko igihamya ni uko muri uyu mwaka bongeye kubikubwira. Imana itugirire neza. Imana irambwira ngo Dawidi, haguruka ukore. Imana irambwira ngo mbaho urugero ku gihugu cy'u Rwanda. Igihugu cy'u Rwanda muri 94, abantu mwase basengaga Imana, Imana yarababwiraga ngo igiye gucyura umugeni kandi igiye kuhaca kandi ije gukora. Imana irambwira ngo umugeni azataha mu gihugu cy'u Burundi kandi yezwe. Imana iranambwira ngo abera bararinzwe. Imana irambwira ngo kandi mwiyeze, mwiyeze, kubera ko Imana nihaca, Gitera azagenda, Gitera azagenda, nubwo n'inzirakarengane zizagenderamo, ariko Gitera mu gihugu cy'u Burundi azagenda, amahoro abe mu Burundi. Imana irambwira ngo mukomeze ibihe byanyu byo gusenga. Data aje gukura iyo mirambo mubona mu mihanda, Data aje gukura kubahoza ayo marira, bya bisasu hamwe ugenda wikanga ko hariya hari buturikire igisasu. Imana irambwira ngo ayo marira mwarize yarayabonye, kandi igihe cyo kuhozwa cyanyu kirageze. Data bampera umugisha. Imana irambwira ngo kandi mbwira abantu bose, Imana ije kunyura mu isi hose, Imana ije kunyura mu isi hose. Ni nayo mpamvu yampaye aya magambo, irambwira ngo nyabasomere mbere yo gusobanura uburyo Imana ije kunyura mu isi hose. Ariko Imana irambwira ngo abera bararinzwe. Nyemerera ushakire Bibiliya kuko ngiye kugukoresha. Data duhana umugisha. Imana ije kunyura mu isi hose, mu bihugu byose Imana ije kuhanyura. Data tugirire neza. Ibyahishuwe ibice 3, hera ku murongo waho wa 9. Dusome mu izina rya Yesu. Ibyahishuwe ibice 3, umurongo waho wa 9. Dore nguhaye bamwe bo mu isinagogi ya Satani, biyita Abayuda nyamara atari bo, ahubwo ari abanyabinyoma. Dore nzabahata kuza bikubita imbere y'ibirenge byawe, bamenye yuko nagukunze, kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye. Nanjye nzakurinda igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu bihugu byose, kugerageza abari mu isi. Ndaza vuba, komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe. Imana tugirire neza cyane. Data guhereza umugisha. Imana ivuganye n'abera, iravuga ngo izabarinda igerageza rigiye kuza mu isi, ariko ivuze amagambo akomeye, iravuga ngo kuko wihanganiye ijambo ry'Imana. Imana ishimwe, kuko mu bihe waciyemo wihanganye, ntujye ugeze mu bukene ntiwagiye gusambana, ushonje ntiwagiye kwiba. Imana itugirire neza. Ushonje ntabwo wagiye kwandavura, kwiba ab'itorero. Imana itugirire neza. Bashumba bo mu iyi minsi bari gukubita intama bakazikomeretsa. Impamvu ni iyihe? Ni inda nini. Ariko abera Imana iravuze ngo igiye kubarinda igerageza rigiye kuza mu bihugu byose. Nababwiye ngo Imana igiye kunyura mu isi hose. Niyo mpamvu na Bibiliya iratubwiye ngo mu isi hose hagiye kuba igeragezwa, ariko igiye kurinda abera. Abera bahaye umutaka, byose muzabirebesha amaso. Zaburi ya 91 iravuga ngo abantu inzovu bazagwa iburyo n'ibumoso bwawe, ngo urebe nk'ibihembo by'abanyabyaha. Imana iravuga ikintu gikomeye, iravuga ngo komeza ibyo ufite hatagira ukunyaga ikamba ryawe. Komeza icyo ufite hatagira ukunyaga ikamba ryawe. Ndagira ngo turebe abantu banyazwe ikamba kandi bibwira ko barifite. Nyemerera wongere usome. Ntibyahishuwe n'ubundi. Wereke umurongo wawo wa 14, urebe uburyo abantu banyazwe ikamba nyamara ntibabimenya. 3, umurongo wa 14. Wandikire marayika w'itorero ry'i Laodikiya. Ngo wandikire marayika w'itorero ry'i Laodikiya uti: Wandikire marayika w'itorero ry'i Laodikiya uti: "Uwitwa Amena, Ngo uwitwa Amena, umugabo wo guhamya, umugabo wo kandi guhamya, ukiranuka w'ukuri, ngo kandi ukiranuka w'ukuri, inkomoko y'iby'Imana yaremye, ngo inkomoko y'iby'Imana yaremye, aravuga aya magambo ati: Aravuga aya magambo ati: Nzi imirimo yawe, Nzi imirimo yawe, yuko udakonje kandi yo ntubire. Kudakonje kandi ntubire. Iyaba wari ukonje cyangwa wari ubize! Ngo iyaba arata wari ukonje cyangwa ukabira. Nuko rero kuko uri akazuyaze, Ngo nuko kuko uri akazuyaze, udakonje ntubire, ngo udakonje ntubire, ngiye kukuruka, ngiye kukuruka. Kuko uvuga uti: 'Ndi umukire,' Umva, aba bantu bimbaza bazi neza ngo ni abakire, bazi ko ari abakiranutsi. Imana itugirire neza. Ngo kuko uvuga uti: 'Ndi umukire,' ndatunze kandi ndatunganiwe, ngo ndatunze kandi ntacyo ndatunganiwe, nkennye, ngo ntacyo nkennye, utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa, ngo utazi ko data kubona nk'umutindi wo kubabarirwa, kandi uri umukene n'impumyi, ndetse wambaye ubusa. Ngo kandi uri umukene, uri impumyi, ndetse wambaye ubusa. Mana itugirire neza. Dore ndakugira inama, Umva inama data kugira uyu mwanya, umva inama y'ijuru. Ungureho izahabu yatunganijwe mu ruganda, ubone uko uba Nubwo umutunzi, izahabu yatunganijwe mu ruganda, kandi ungureho n'imyenda yera, kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe, ngo kandi ungureho n'imyenda yera, kugira ngo wambike isoni z'ubwambure bwawe, zitagaragara, kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso ye, kugira ngo ngo kandi uhumuke. ungureho umuti wo gusiga amaso yawe, kugira ngo uhumuke. Abo nkunda bose ndabacyaha, Ngo abo data akunda arabacyaha, nkabaha ibihano. akabaha ibihano. Nuko rero ugira umwete wihane. Ngo nuko rero, mwene data, agira umwete wihane. Imana iguhereza umugisha. Amen. Ndagira ngo mbabwire uburyo data yambwiyemo aya magambo. Hano murareba ikintu mfite hano, habamo icyo twita amarinete. Mana nitugirire neza. Hano mafite écouteurs. Mana nitugirire neza. Mana yambwiye ngo abantu bo mu iyi minsi, babandi b'abarokore, babandi bakijijwe, babandi bumvishe ijambo, babandi babwiwe bakumva, mu iyi minsi ntabwo bakiri kumva iby'ijwi ry'ijuru. Mana itugirire neza. Nta nubwo bagishaka kubyumva, kuko bamaze kumva ko ari abatunzi, bamaze kumva ntacyo bakennye. Niyo mpamvu bafashe écouteurs bazishyira mu matwi. Mana itugirire neza. Reka mbabwize ukuri, Mana yambwiye ngo bamaze gufata écouteurs. Iyo wamaze kwambara écouteurs, muri écouteurs amatwi uba wayafunze. Mu yandi magambo, uri guhindura ushyiramo ibyo ushaka. Mana irambwira ngo bantu bashyize écouteurs mu matwi bari gushaka. Imana iravuze ngo mereza iguhaye imodoka. Bari gushaka ngo Imana iravuze ngo akira viza. Bari gushaka ngo Imana iravuze, iravuze. Bari gushaka kumva iby'uburyohe bw'isi y'umubiri, ariko iby'isi y'umwuka ntibari kubyumva. Mana irambwira ngo bantu bafite écouteurs zirari ry'imitima yabo, by'ijuru barabyimuye, ntibagishaka kumva ijwi ry'Imana. Yesu, ntabwo bagishaka kumva ijwi ry'Imana. Bashyize écouteurs mu matwi, écouteurs amatwi barayafunga. Bashyire kuteza irari ry'ibyishimo mu mitima. Mana, itugirire neza. Mana, ibatabare. Nababwiye ngo hano harimo rinete. Mana, niyo utugirire neza. Mana yambwiye ngo bantu bafashe y'amaso y'umwuka, bayambika izi rinete muri kubona. Ni fumé. Iyo wambaye fumé, nta muntu ukureba mu maso, yewe n'icyo warebaga gihindura isura yaka. Mana irambwira ngo maso yanyu mwayambitse fumé, mwawumwe n'imitungo, mwawumwe n'iby'isi. Mana irambwira ngo mwiyambure izo fumé, mwiyambure izo écouteurs, mwambare, musabe imbaraga. Mana itugirire neza. Mana irambwira ngo musabe, musabe amaso. Muri kubona izindi rinete hano. Izi ni rinete ziri mu muti, ziri mu muti. Data yambwiye ngo musaba ayandi maso arenze kuri ayo mufite. Turi mu bihe bikomeye, mukwiye gusaba ayandi maso, atari amaso areba iby'iby'isi, atari amaso areba ibi byo mu isi. Musaba amaso ahishurirwa, musaba amaso, musaba mukure écouteurs mu matwi, mwumva ijwi rya Data, mwumva ijwi ry'ijuru, mwumva imbuzi. Data aravuze ngo uwakunda aramucyaha, avuga ngo mumugureho zahabu yacuzwe mu ruganda, mumugureho umuti musige ku maso. Mana itugirire neza. Bashumba, murabyumve, mwamaze guta rinete zanyu z'umwuka, mwambara fumé, muzambikwa n'inda nini, muzambikwa n'ubusambanyi. Murajya ku gatutsi mukabwiriza, mwarangiza mugasambana. Mana yambwiye ngo mbabwire, murasa n'intumbi mu maso y'Imana. Baririmbyi, namwe nuko. Imana itugirire neza. Badiyakoni, namwe nuko. Urwego rwose urimo, uburyo bwose urimo, Mana yambwiye ngo kuramo izo fumé, kuremo izo écouteurs, wongere wumvire ijwi ry'ijuru, wongere wambare imbaraga. Ndataguha amaso y'umwuka, yongera gukore ku maso. Turi mu bihe bigoye, bigoye abagenzi. Nababwiye ngo Mana ije guca mu isi hose. Mbese iraza, wowe urabuhagaze? Mana irambwira ngo mwizigamire amavuta azabatunga muri iyi minsi igoye igiye kuza. Mwizigamire amaso azabatunga, mwizigamire imbaraga. Mwe kuba b'abakobwa batanu b'abapfu, ahubwo mube bakobwa batanu b'abanyabwenge. Kandi Imana irambwira ngo bantu bari gukora, bagakora uyu murimo, bantu bari kugira neza, bagafasha bene se, reka mbabwire, imirimo yanyu igiye kwibukwa muri iki gihe. Umuntu wese yaravuze ngo kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye. Mana itugirire neza. Iyi mirimo muri gukora niyo igiye kubatunga mu gihe kije, niyo Data agiye kubibukira. Mana yambwiye ngo mukore imirimo, muzibutse Imana mw'ibi bihe bigiye kuza bigoye. Mana irambwira ngo mwibuke Zekiya, ubwayo yari imucyuye kandi yari ibizi neza ko azabona ijuru, kuko Ezekiya ari mu bami bubashye Imana. Igihe kiragera, iramubwira ngo igihe cyawe ni iki nkagucyura. Ariko Ezekiya abona arakafite byinshi iraca byo gukora. Arangije yibutsa Imana ngo yerekere ivura, ararira cyane, ngo Imana yumva kutaka kwe, Imana yumva kurira kwe, mwongerera iminsi yo kubaho. Mbese wowe Imana uzayibutsa iki mu minsi igiye kuza? Imana uzayibutsa iki? Imana yambwiye ngo mushake imirimo, muzibutse Imana. Imana irambwira ngo mugire urukundo. Iki nicyo ngiye gusohezaho. Imana irambwira ngo mugire urukundo. Ongera ufate Bibiliya, kuko Data arashaka twongere dukundane. Reka mbabwire, barokore kera barakundanaga. Mene so yagira ikibazo, mugaterana, mukajya kumusura, ariko urukundo rwarashize. Kandi Yesu yaravuze ngo amategeko ahagarariye ayandi. Mana itugirire neza. Itegeko rihagarariye irindi ni uko ukunda Imana n'umutima wawe n'ubwenge bwawe bwose n'ibyawe byose. Ariko aravuga ngo akunda mugenzi wawe nk'uko wikunda wowe ubwawe. Mbese ukunda mugenzi wawe, warangiza ukamugirira ishyari, warangiza ukajya kumuvuga. Ukunda mugenzi wawe ukarya wizi ko waburaye. Ukunda mugenzi wawe ukambara ugahindura uzi ko yambaye ubusa. Urwo rukundo ni urukundo ruwe. Mana yambwiye ngo mwongere mwibuke urukundo. Muririmbyi waravuze ngo uzanyibutse urukundo. Data yongeye kugaruka aravuga ngo wibuke urukundo Yesu yagukunze, nawe urukunde bene so, ko aravuze mugire ideni, ntimugire irindi deni uretse iry'urukundo. Mana yambwiye ngo mugire urukundo. Biravuga ngo naho navuga indimi nk'iz'abamarayika n'iz'abantu, naho nahanura, naho nakora ibitangaza gute, naho nabwira umusozi ukimuka, naho nakwitanga ngo nkwikwe, ariko nta rukundo, byo ntacyo byaba bimariye. Bene data, data yambwiye ngo mugire urukundo, kuko nibyo bigiye kubatunga mu minsi iraza. Icyo nicyo data azabibukiraho. Ndagira ngo usome Petero igice cya 3, usome umurongo wa 8 kugera ku wa 12. Ibisigaye mwese muhuze imitima. Ngo ibisigaye mwese muhuze imitima. Uzabona gute na mwene so mutahuje umutima, kandi muvuga ngo muri mu rugendo rumwe rujya mu ijuru? Mubabarane kandi mukundane Ngo nk'abavandimwe. mubabarane kandi mukundane nk'abavandimwe. Mugirirane imbabazi mwicisha bugufi mu mitima. Mugirirane imbabazi mwicisha bugufi mu mitima. Ntimukiture umuntu wese, ntimukiture umuntu inabi yabagiriye. Ngo ntimukiture umuntu wese inabi yabagiriye. Cyangwa igitutsi yabatutse. Ngo cyangwa igitutsi yabatutse. Ahubwo mumwiture kumusabira umugisha. Ngo ahubwo mumwiture kumusabira umugisha. Kuko ari byo mwahamagariwe. Kuko ari byo mwahamagariwe. Kugira ngo namwe muragwe umugisha. Kugira ngo namwe muragwe umugisha. Komeze. Yego. Kuko byanditswe ngo ushaka gukunda ubugingo. Ngo kuko byanditswe ngo ushaka gukunda ubugingo. No kubona iminsi myiza. No kubona iminsi myiza. Abuze ururimi rwe rutavuga ikibi. Uwo nabuze ururimi rwe rutavuga ikibi. N'iminwa ye itavuga iby'uburiganya. N'iminwa ye itavuga iby'uburiganya. Kandi azibukira ibibi akora ibyiza. Ngo kandi nazibukira ibibi akora ibyiza. Ashaka amahoro ayakurikire kugira ngo ayashyikire. Nashaka amahoro ayakurikire kugira ngo ayashyikire. Kuko amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi. Ngo kubera ko amaso y'Uwiteka ari ku N'amatwi ye bakiranutsi. ari ku byo basaba. Ngo amatwi y'Uwiteka ari ku byo basaba. Ariko igitsure cy'Uwiteka kiri ku nkozi z'ibibi. Ngo ariko igitsure cy'Uwiteka kiri ku nkozi z'ibibi. Imana y'amahoro iguhereza umugisha. Data arambwiye ngo mugire urukundo, data arambwiye ngo mukiranuke, data arambwiye ngo mugire ukuri, data arambwiye ngo mugire ijambo. Mwe gukunda ubuhanuzi, kuko nibwo bwabafunze amatwi. Mwambare écouteurs, naho mugiye gusengera mw'abo bashumba n'abandi bose babayobya, mugenda mukurikiye ubuhanuzi. Wumve ko Imana ikuvugaho. Reka nkubwire, fata Bibiliya yawe usome ijambo, Bibiliya iguhanurire. Data yambwiye ngo ijambo mbibutse ngo mu Befesi ibice byaho 6, uze gusoma iki gice cyose cya 10, buryo bwo gutwara intwaro zose z'Imana. Irambwira ngo ijambo ry'Imana ni inkota. Mbibutse ngo ni inkota. Mwebwe murashaka ubuhanuzi mudafite inkota, kandi ni igihe cyo kurwana n'umubi. Biravuga ngo ibyo dukirana nabyo ngo ni abatware n'abategeka, ntabwo ari ibi bifite inyama n'amaraso, ngo ni abatware n'abategeka bo mu iyi si y'umwijima. Ko dayimoni aguteye mu buryo bw'umwuka, intwaro wakabaye umusindisha ko ari ijambo ry'Imana, ko ntaryo wibitseho, ubitse iki? Imana irambwira ngo musengere, musengeranire, cyangwa buri wese asengere mugenzi we, musengere abera bose, kandi musengeshe umwuka iteka. Mu buryo bwose musengamo no kwinginga, musabe Data buzuze Mwuka Wera, musabe izindi mbaraga, musabe ayandi maso, mukuremo izo écouteurs mwambaye zirari ry'ibyisi, mukuremo, mukuremo. Mana y'amahoro ihabwa icyubahiro. Data arambwira ngo abera arabakunda kandi muratabawe. Niyo mpamvu message yanyu tugiye kuyisoreza kuri Yesaya 43. Udusomere murongo waho wa 4, dusoze. Yesaya 43. Yego. Iyi message ngiye kuyiha umuntu wese wubashye Imana, agakiranuka, uzi ko yambaye intwaro zose z'Imana. Reka mbabwire ngo nta kinanira Imana. Nta na kimwe kinanira Imana. Yesaya 43. Murongo waho wa 4. Reka dusome mu izina rya Yesu Kirisito. Yesaya 43, umurongo wa 4: "Kuko wambereye inkoramutima kandi ukaba uwo kubahwa." Ngo kuko wabaye inkoramutima y'Uwiteka. Kandi ukaba uwo kubahwa. Kandi ukaba uwo kubahwa. Nanjye ndagukunda. Nanjye ndagukunda. N'Uwiteka uri kuvugana nawe. Nicyo kizatuma ntanga ingabo zigapfa ku bwawe. Ngo nicyo kizatuma itanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwawe. N'amahanga nkayatangirira ubugingo bwawe. N'amahanga akayatangira ubugingo bwanyu. Mwese muzakurikira Umusaraba TV, mwubaha Imana, mwarakiranutse, mwaranakunze gukiranuka, mwarakunze ukuri, Data duhereza umugisha. Shalom. Shalom. Urakoze cyane, urakoze cyane. Imana iguhe umugisha, kandi Imana ikwagure, mama w'amahanga. Imana iguhe umugisha cyane. Murakoze cyane, kandi tusangire. Abantu bambitse lunettes za fumée bituma batareba. Ya, bambaye fumé z'ibyisi, bibagirwa ko Data yavuze ngo mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, iby'isi birasigara mu isi. Ariko bambaye fumé z'iby'isi, bari kuvuga ngo isi iraryoshye, nyamara warebera mu buryo bw'umwuka ugasanga isi irasharira, ndetse igeze ku ndunduro. Abantu ntibagishaka kubwirwa ko Yesu agarutse, barashaka kumva ko babahaye imiturirwa, nyamara ntabwo bari kubona ko yatanze ikimenyetso muri Amerika ko ibintu byose bishoboka, umuriro ukaza ukabitwika. Yego. Ibyo byose, umuntu wese uduteze amatwi, akumva ubutumwa mukozeho, ari buze kugira ibyo akosora. Kandi dusuje Abarundi by'umwihariko. Message nyinshi ireba Abarundi. Abarundi baradukurikira. Wowe wumva ko uri Umurundi mushinga ntahe, ndagukingurikiye cyane, ndabasuje cyane. Iyo ni message yanyu, namwe muyumve kandi murushaho gusenga no kuba bugufi y'Imana. Mama w'amahanga, nimba nta yindi message yongeye ku byo wavuze, uratanga nimero za telefone, udusengera Imana. Yego, reka mbanze nshima Imana. Ubushize navuze umuntu witwa Fisi. Kandi Fisi yarabonetse. Afite uburwayi budakira. Nahamagawe na mushiki we ufite uri muri Canada. Fisi ari Kicukiro. Nanababwira ngo mukomeze kwizera, Fisi azakira. Nimero za telefone, usenga Imana. Nimero zanjye zo kuri WhatsApp zose zisigaye ziri kuri WhatsApp, ari zeru, ari MTN yanjye nayo iri kuri WhatsApp, ni 0789330736. Ni WhatsApp yanjye, ariko ntabwo ari WhatsApp ya groupe Abasirikare ba Kirisito. Ngira ngo abantu bamaze kubimenya ko Esther ni umuyobozi wa groupe Abasirikare ba Kirisito, kandi umuntu wese ushaka kubana natwe muri groupe, niyo mpamvu dutanga iyi nimero. Nayo ni iyanjye, ariko ni iya groupe, ni 0739573670. Iyo nayo iri kuri WhatsApp. Ushaka kuduhamagara, ushaka ko dusengana, ndashimira Imana, hari byinshi iri gukora. cyane, ndayishimira kandi ni ukuri yarakoze kubana natwe, namwe mwarakoze kubana natwe no kutwakira ku Musaraba TV. Nshimira Ben Nepo kubera ko yabigizemo uruhare runini cyane. Data ajya amuhereza umugisha kandi amwagure muri byose. Reka dusenge. Reka mbwire abarwayi, mwizere ko Data ashoboye byose. Ikindi, abantu mufite amadeni, Data arabishyuriye. Urera, urakiranuka, ushoboye byose, uri Imana yo kubahwa, yo kubararirwa, uri Imana idukunda urukundo ruhebuje. Data, turagushimiye uyu mwanya wabanye natwe. Data, ukivugira, ukabwira ubwoko bwawe, ukarangurura ukagera ku mpera z'isi. Data, turabizi ko abakurikirana iki kiganiro bari henshi, bari kure cyane. Data, n'abari hafi bose ugiye kubahereza umugisha. Nyemerera uyu mwanya dusengeye abarwayi mu izina rya Yesu Kirisito. Nyemerera Data, si rimwe si kabiri tukubonye ukiza uburwayi. Data, twarakubonye ukiza amakanseri, twarakubonye ukiza amadiyabete, twarakubonye ukiza sida, twarakubonye ukiza imitima, twarakubonye Papa tegeka abadayimoni bagahunga, twarakubonye Jehova, twarakubonye. Niyo mpamvu dusengeye umuntu wese ufite uburwayi mu izina rya Yesu Kirisito. Tuzamuye kwizera, Data nawe azamuye kwizera kwe. Nyemerera umurambike w'ikiganza cyawe gikiza. Uri general doctor hejuru y'abandi, ni umukize Papa. Urakoze Jehova, kugeze mu mpande enye zose z'isi, ukaba ukoze umurimo ukomeye, ukaba uremye amashimwe ku barwayi. Kandi urakoze ko wishyuriye amadeni, Mwama, bari bafite amadeni barembejwe. Urakoze Papa. Dusengeye Afurika, nuyibohore Mwami Imana mu macakubiri y'amoko, mu bigirwamana, mu izina rya Yesu. Turasengera isi yose muri rusange, nutanga agakiza, agakiza gafatika, agakiza ko mu mutima, tarako ku munwa cyangwa kwishushanya. Mu izina rya Yesu, imbaraga zose zishikamiye abana bawe, zo zose tuzifashe mpiri mu izina rya Yesu. Urakoze Papa, ngaho nuganze kandi utegeke muri byose Papa. Mwami Imana, niwubahwe, niwubahwe, niwubahwe n'aboroheze n'abakomeye, dore ko nta n'abahari bo mu isi, ahubwo ni wowe ukomeye, uri hejuru ya byose kandi ubirusha imbaraga. Urakoze Jehova kubikoreye kwiyubahisha, nuganze utegeke none n'iteka ryose. Amen, amen. Turagushimiye, Imana iguha umugisha. Ya, murakoze ukomeze gusenga cyane. kugira ngo Imana ikomeze iguhe message zo gufashisha abantu. Inshuti muvanywe duteze amatwi, nk'uko twabitangiye tubasaba kujya mu mubane natwe, tugushimiye ko ubanye natwe kugeza dushoje kino kiganiro. Komeza dukurikiye ku biganiro byose, ibiganiro byo nakagaruka. Ciao ciao.